njyewe nimara gutandukana n'umugabo wanjye yansize mu nzu inkodesha asigira abana ahantu nari mfite akazi nyine biba ngombwa ko gahagarara kahagaze ubuzima buranshanga mbura hepfo mbura ruguru nkaba nari mfite inshuti yanjye y'umudamu ariko yo yari yarabaye indaya mbere yanjye araza ansuye asabona natetse biramubabaza arambwira ati atumva ati sikore ikibaye ati kweri ko mbona abagabo nkaho umeze gutyo waje ko utabura umuntu wumva ko utabura umuntu wagukunda akajya guhahira ukagaburira abana ubwo nanjye nahise mfata izo nama njya mu muhanda gutyo umuhanda mumazemo imyaka itatu muri itatu njye wishyirira inzu abana banjye bariga nyuma naje gufungwa mfungwa na kabiri ariko gufungwa nza kugira amahirwe mfungwa hari umuntu wari warampunze umugabo akajya agafasha abana kugeza igihe ubungubu nsa nkaho ubuzima nabumenyereye ariko tugira ikibazo cyane umugabo ashobora kuza yakubona gukora kano kazi akaba yazana inote wenda akazana n'inote nk'esheshatu akazishyira hariya akabanza kuyakoresha icyo ushaka ariko njye ntabwo ndi muri aba abenshi ndabahakanira nyine bakagenda kubera mba numva ko ubuzima bwanjye iherezo ry'ubuzima bwanjye si hano iyo urebye kure kubera ko n'ubundi inshingano iba yarakujyanyemo niyo kurera abana njye ndareba ya mafaranga numva mfite itama ryo kuyafata kandi koko nicyo kiba cyanzanye ariko nanone agatima kakaza nkumva nibaza ashobora kuyafata wenda nkayarya n'igice cy'umwaka kandi nagiye mu muhanda nshaka kwirerera abana banjye icyo kintu kikaba ari cyo gituma nta mafaranga ashobora kuyareka nta kindi nawe nta rukundo aba yaguhereye ni ukugira ngo akwangize gusa ngewe ikintu kinshimisha niyo iyo umugabo arimo kunyaza iyo turi kureba imibonano mpuzabitsina akanyaza biba byiza pe ariko nanone njye ntabwo nabishyira imbere cyane kubera ko iyo urangije waje gukora ushobora kubona umugabo umwe yakurongora kunyaza ukahita urangiza warangiza abandi ukahita unanacika intege ukaba utakomeza gukora icyakuzanye ariko ubundi ari ibintu bishoboka akongoye kuri ibyo byiza akazi nta kazi njyewe ku bwanjye nishima kubera amafaranga mba mbonye kubera ko hari igihe ngiye niyo ngeze mu rugo subiramo abagabo nagiye ndyamana nabo nkaba n'amasura nashobora kuyibuka ariko iyo ndebye amafaranga hari andi kubwira umwana genda uzane iki ngiki ari amafaranga ni akazi ntabwo wavuga ngo wakwishima uhuye n'inzobe uhuye n'itukura uhuye n'umugufi uhuye n'umuremure abo bose se wabishimira nyine tukamwigisha akagenda kubaka urugo mwigisha aba bagabo nyine ubundi baza batubwira ibiri mu ngo zabo iyo aje akakubwira ariko yagufashe neza iyo mugeze kuri iriya ngingo uramubwira ati bitewe n'uko nawe aba gukoze kubimukorera nabyabaze nyine uramwigisha akamubwira ati bigenze gutya
kubitanga ubwiye abigenyeje gutyo ngira ngo ari iyo ageze no mu rugo arakomeza kwa kundi ariko abenshi hari igihe nta n'ikinani byabananze buriya abagabo benshi bakunze kumenya kurongora mu ngo zaba benshi ubona ari abagiye bajya hanze bajya bajya mu nda namwigisha akarongora akajya no mu rugo rwe akarongora neza imbogamizi duhura nazo n'iza leta itwiruka urabona ni ibintu banabivuze ngo numva ntamusibye ko njyewe ahanini iyo nategere hano mva ndimo hano guca mu gashyekero hano ngo babivuze no mu nama ko indaya bazajya basanga zihagaze ku mihanda bazajya bazifunga ibyo turabizi iyo niyo mbogamizi ya mbere